Kongo atugeraho tukayatunganya, ntihakagire asigara mu Rwanda igihe ari mu nzira azi iwacu. Nicyo biba bivuze gusa. Ariko arajya iwanyu kubera iki? Inzira yose agenda, kuki hatagira ugira icyo avanaho? Ibyo biri mu yahe mategeko? Biri mu yihe mico byo kuvuga ngo wowe ntuzagire icyo ukora, ibintu byose bizajya binyura hano? Hano hari inzira abantu barahakoresha, abo duturanye nabo. Ibihugu, ibice bya Kongo ntabwo byose duturanye nabo. Duturanye nabo kuri Eastern Congo. Ibiva Katanga, ibiva Equateur, ibiva hehe, ntabwo binyura hano. Bifite indi mipaka binyuramo cyangwa se bigenda mu ndege. Ariko hano mu Eastern Congo, usibye n'amabuye n'abantu, barambuka bagafata indege hano bakajya iyo bajya.